amafaranga yibwa abanyamuryango b'imirenge sako mu gihugu rimwe na rimwe bigakorwa n'abayobozi babo nimwe mu mbogamizi yakomeje kugarukaho n'abanyamuryango bahura nazo dore ko kuva hatangizwa gahunda y'umurenge sako nta mwaka wari washira hatumvikanye amajwi y'abatabaza ngo basubizwe amafaranga bibwe muri bene izi koperative urugero rwa hafi n'urwabo muri sako yo mu murenge wa Rugerero mu karere ka Rubavu mu mwaka wa 2019 batakaga ko bibwe amafaranga agera kuri miliyoni 192 bigatuma batabona uko babikuza yo babikije uvuga no kutuvugana nyene ayo mafaranga BNL kare kundishobora kugira gute kudusubiza ikibazo none BNL kazafatanya na nasako kuzishuza abakozi babo abo kuzishuza abo banyije umutungo bose abana bari kurarira ubuse umugore ari ntabwo bwumvikana turifuza ko twakishye ko amafaranga yacu nuko yafite uko wajya kuyagikuza yose yakavaho nta kibazo ibibazo by'ubujura ahanini abayobozi b'imirenge sako babihuriza ku kibazo cyo kuba badakoresha ikoranabuhanga kimwe n'ibindi bigo by'imari ukurikije ibivugwa n'ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA ibibazo nk'ibi bishingiye ku mikorere mibi na za serivisi zitihuse bishobora kutumvikana nyuma y'umwaka w'2020 nyuma y'uko imirenge sako mu gihugu hose izabikoresha ikoranabuhanga uyu ni Professeur Harerimana Jean Bosco umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative icyambere bazabona bashobora kubitsa kubikuza amafaranga yabo aho bazaba niramuka bikoreshejwe mu gihugu hose aho bazaba bari mu gihugu mu gihe ubu ngubu ategereza kugira ku kigo ikindi nuko nubwo bujuru kuvuga n'indi mikorere idahwitse bizagabanuka kubera ko bagiye kubona serivisi nyinshi nk'izo mu yandi mabanki n'ibindi bigo by'imari iciriritse kandi niyo mikorere idahwitse nayo izagabanuka ikigo RCA kivuga ko kwikubitira gahunda y'ikoranabuhanga mu mirenge sako yatangirijwe mu mirenge sako itatu ya Rutunga muri Gasabo Gisenyi muri Rubavu n'iya Kanombe ni ikoranabuhanga rizemera umunyamuryango kubitsa no kubikuza hari hose mu gihugu bitamusabye kujya ku cyicaro cy'aho yibarurijeho ikindi kandi ngo amakuru yose azajya abikwa mu buryo bwizewe bwo muri mudasobwa bitandukanye no kuyandika mu mapuro gusa ikigo RCA kivuga ko iyi gahunda imaze amezi arindwi yigwaho bikozwe mu bufatanye n'inzego za leta zirimo Minisiteri y'imari n'igenamigambi bakaba bizeye ko umwaka w'2020 imirenge sako yose mu gihugu uko ari 216 izabikoresha ikoranabuhanga mu nama y'igihugu y'umushyikirano ya 2018 habaye miliyari 10 z'amafaranga y'u Rwanda zibwe koperative za sako gusa ngo mu mwaka w'2019 miliyari 5 nizo zagarujwe ikoranabuhanga nubwo ridashobora kuziba iki cyo Burundi ngo rishobora kugabanya ibibazo nk'ibyo tubibutse ko mu mwaka w'2019 aribwo leta y'u Rwanda yafashe icyemezo cyo gutangiza ibigo by'imari biciriritse byiswe umurenge sako hagamijwe guteza imbere ubukungu bw'abanyarwanda mu byiciro bitandukanye icyo gihe hatangiye bigera kuri 116 ubwo abakoranaga n'ibigo by'imari bari 21% mu mwaka wa 2016 bari bamaze kuba 89% naho mu mwaka wa 2018 abangana 92% bakorana n'ibigo by'imari harimo 40% babarizwa mu murenge sako